amashimeshi cyane twakire Lucky Baby. Murakoze nkuko babivuze nitwa Lucky Baby. Murabona ukuntu abana nyine bafite background zizi wabo hari ukuntu baba babahereza nyine hari twa first aid hari imiti yozu dusebe hari imiti kuri iki na twa paracetamol sibyo ni cyangwa kubyaraje ma na usanga barayimira vumba myinshi n'imibirizi ipaki ahantu nyine tu ubu ngo cyakorode nago kikirwara inzoka. Guys murabona uburyo zino public transport nyine tu murazibona hari bamwe bagenda bahagaze hari nabandi bagenda bicaye sibyo none njewe nari nicaye nyine tu umuhanga umwe ahafashe kuri ka kaboro mana uwo muhanga byaramucitse arasura gusa ntago yashakaga yuko nyine abantu babimenye urabize abantu baba papa bikura mu isoni nyine tu we yarebye abantu ahita atangira kwigirishwa ngo Hallelujah. Hallelujah. Guys, hari mama tuziranye yigize kurwaraho constipation. Constipation murayizi? Ewana yarayirwaye asengera hose harabuze nyine uburyo ukuboko kw'Imana kwa mukora agakira. Masubundi ajya kumu pasteur umwe muri kubyumva umu pastor imani ya ba mama karalisa yarabavuye baranya yaba noneho nyine yamushije ijambo ry'Imana nyine tu aragenda mubaye imana dusenge nako duhanure nguiteka mwami imana ngimana inyeretse no mu mama nya ay imana inyeretse ibijyanye no kunyakwe haleluya mana yatashe nyine tabyizeye sibyo aragenda baramubwi kuko nyine ba mama karalisa bakize famiye yiwe yose izenguruka toilette ikirenze yarabanje araflashinga kugira ngo umwanda w'ahantu uri bujye abawureba anayora azajye gushima Imana. Noneho icyabaye ni kimwe urumva barazengurutse bakora iki nawe nyine abyiteguye umva yaraneye urumva none urumva famiye yari izengurutse bahita batanya imigambi yawe singi yabantu ibaze yaranyaga abaturanyi abaturanyi bagafana ngo mama mama murakoze cyane nitwa Lucky Baby. Kinga, when getting out of God,
kirenga.